None se ijwi riserishiro kero ririmba. Bishize. Ririmba gakera. Asema ga freestyle. Anwa matas. Arayashobora. Kani nari yo yamureze. Ngara yashobora. Amatara sindisha. Kauri na sindisha. Oya. Ni no nyiri anguma ari akonyage. Niko nyamwe. Arigeze umugore batumukwame tumuhimwe kabisa ariko nuko nta makuru baba bafite karafite aha amakuru baba bafite eh ariko birashoboka ariko umuntu afite umugore muri Kigali gute umwana eh birashoboka umwana wese ngombwa kugira umugore kuko abantu bose banywa amata kugira ngo baboroye wowe nzituzabana ukunda kuba si ugutinya n'ukuba buse habuze umuntu ubaha kutarashaka yewe ndashaka mutegereje umbanza ari wowe nzaje ngura Ayewa ayaye. Cyoza simbyu. Yesu ntazosubira ku musaraba kabiri. Aravuze ngo nimba rinde ngo warereye iki? Warereye iniga. Eh warereye iniga. Kandi noneho nk'umuntu wabiririmbye ushobora gusanga we noneho. Nawe baramureze. Ahubwo mvuga ibibera mu ngo z'abagore n'abagabo. None warashatse. Ewe nara nago nigeje nshakwa sinzi ukuntu tuzagenza habe baranoheje hari habuze gatoya mare ndebe mupfu rero ndambwira nti oyaye Don't choose live umushumba ndetse na muhinde muri studio za Isiho TV mumeze neza Eh tumeze neza Turashimira Wowe wowe uhagarare mbona muhinde abishidikanya Nimba meze neza ashobora kuba ibintu batabiganiriyeho Ashobora kuba bavuze ku giti cye muhinde nakize muri parking urabona hari huzuye urabona umunyonzi wa muzanye yabaye ikibazo gikomeye cyane ariko twabonye tuyashika umujyo mugoranye barahagira muhinde noneho wagira ngo abasinzira niba ari amaso y'inyana niba iki ariko undi muntu ureba kuriya ibicara afite ntabwo wabyumva kuraha kuri ubanza bitanga amafaranga majyaruguru ninde tabari jihad ariko Oyata. Ako mara ugibona ukuntu umuntu aba umustari. Bibaze ko hari abantu benshi bitwa ba jihad ariko ibyo byose ari wo dutekereje twese cyane. Yese mwise mwumva. Kanye muzo muri karitsi. Ni we nazo twavuze. Muzo muri karitsi kabisa uri hands up. No musaramu se. No musaramu. Ni hands up inyuma y'amatwi cyane ku maguru. No musiramu mu jihad wawe. Musiramu, eh no musiramu kabisa. Mihandi zana twica ntago byoroshye asimana kuri kugibwa cyane muri no minsi bimeze bite cyane nuko nambaye ingofero eh ariko niwe wambaye ingofero utsinda iyo akabavuze se kuri kubyuha umutwe gusa yashobora iyo ngofero derukana ijegera imeze eh ariko yafashe ba nikora yabaye ikora tawamenye ubundi wari uzi ko ari umushumba uragiriza adakama arazikama akama bye ntabwo byabura ubu rero nta kuntu wabunywa amata ngo ntubyibuhe kereka umuntu umwe gusa niba wavuze ngo umuntu umwe nabyo turabimenye twamwumvishe urabyibushye ni wowe ni njye nanjye ndi kuvuga ahubwo uri kuvuga nk'atari anywa amata se arayashobora kandi nari yo yamureze ngara yashobora amatara sindisha kauri na sindisha oya nawe nyiri anguma ari akonyage amata buriya benshi nayo ni ikibazo gikoba nicyo kikururira ikarago ariko iyo ikintu kibacisha iteka kera abona guhakanya kandi wasanga utanamwe ntabwo ariko wanabona nsinzi ariko gusinda byose ntabwo bisaba kuba wanyweye ariko umuntu asinda umunezero ibibazo bisindisha kuba abantu bakivugisha ya jeans comedy muhinde n'ubushize twari turi kumwe n'umushumba ariko mbere yaho nawe yari yaje ubu ngubu bihagaze gute simurongera kudukubita indi show ryari yose umusibe je se kwa kane muri tayari cyane ariko show kuzanya ko zigaruka kenshi kandi mukunze kuba muri kuri line up nago bigora gukora jokes cyashya burije oya ahubwo ukora cyane nibwo ziboneka iyo ufashemo agapose burayo n'ukuntu ubwonko businzira uravetera iyo ukora cyane ntabwo uzabura ufite nk'igitabo wanditsemo ufite nk'igitabo ukabona jihadi ukabona
nyine ese dukubita kandi nka blog kuri Jadwood umeze nk'umuntu wamuteguye umwaka ha cyangwa performance wawirangije nawirangije bishaka kudi muntu utari Jad eh nshaka kundi muntu utari Jad oyi tavuga Philippe taka wowe ntagaruye ngiye kuvuga Philippe to sinumvise wa muririmba se bati ngwiki ngo kazi uja gusengera ngo umugore ngwiki ngo none ubu ngubu nimba ngo arike ndumusaza ngo ngo umusaza tumuhinkone oya ngushaje ngo niba atarigeze umugore ngo tumukwame tumuhinkone eh kabisa ariko nuko nta makuru wabafite eh karafite aha nta makuru wabafite eh ariko birashoboka ariko umuntu afite umugore muri Kigali gute umwana ne birashoboka umwana wese ngombwa kugira umugore kuko abantu bose banwa amata sugira ngo baboroye nokamisha satani yarateye arinjira umwana ntago ari gihamya cyo kufita umugore ubuze ntara abagabo bafite abagore barera abana babandi nabo barabavuze muri iyo ndirimbo bavuze ngo yeah baravuze ngo nimba arinde ngo warereye iki warereye iniga kandi none nk'umuntu gaba biririmbye ushobora gusanga we noneho nawe baramureze ikibazo ubundi hari umwarimu watwigishaga niwe wajyaga tubwira tukiri n'abatomani ati mushatse mwaya mwicishekere ati nta muntu ubuze isi mama se ko yari muri materinite twese twabirebaga atwitaka kubyara tubibona ati ubwo se ubushingiye kuki erega na mama wawe ushobora gusanga atari nawe atari uwawe oya wende ibyo uko baba barahinduranyije alright bibaho bibaho ibyo birego se kigeze no kubaho se arikire kugeze kubaho mu mama avuga ko bamuhinduriye umwana nanye narabibonye muri filime ya Nigeria naho byabayemo kwa akina pao pao kwa muhinde na bisawa Peter yari yababajije noneho nuko ngo ku munsi umusibejo nibwo Genesis Comedy zongera kuba ubwo no muri ni bisanzwe amatike se cyangwa hari cyahindutse hari cyahindutse wenda ku bantu bo muri regira babishatse bakwishura 10 bakaje muri VIP nakona akantu gakomeye abo muri VIP bo nabo hari byahindutse babishatse kuja muri regira n'ibitano bajya bitaha muri bitano ukano karakomeye umva yuko muri bijyanye na economy eh hari ukuntu urumva tugenda duhindura tukavuga ngo wenda nimba tike y'ibihumbi 10 yabagoye basubira inyuma ho gato buriya dushaka gusimbuka urukiramenda rukuntu bigira inyuma ho buke ejo ndi bwo bararenga stage none nimba basubira inyuma bagira ngo bigire imbere hari giye bazarenga stage sho bakajya bayirebere hanze ako umushumba ngiye mbashaka kumenya sana no kuri real life y'aba artist cyane cyane nk'aba comedian nkamwe mu buzima busanzwe utandukaniye nuko tukubona kuri stage wenda uragenda usa nubigeranye uvuga utubandi abantu ibambona kuri stage abona ndumuntu meze gutya ako wenda mu buzima busanzwe niko meze cyangwa meze gutya use nubigeranye ugaragaze nka points 3 zitandukanya wowe kuri stage nawe uhanze ya stage njyo kuri stage kwanza kwambere ndu munyamurenge kuri stage no mu buzima busanzwe ndi Nyo hagari aha ibyo ni bihuye kandi niko nakobaje that's great ubwo ni kindi gihuye kindi gihuye okay reka mbanze mvuge igitandukanye babona ndu umusaza ariko sindiwe buri umusore w'imyaka ingahe 22 na kandi hari ejo wundi wagize isabukuru y'amavuko buri abari bujuje ingahe 20 urumva ikindi kintu babona kuri stage gitandukanye hari amba ndu umushumba witorero ariko muzima usanzwe ntago ndiwe no gusenga nta amavuta nasizwe ariko ndi umukristo iyo ubushumba niyo mvuga niyo utasizwe muzima usanzwe ndiwe usengera hehe bara yafunze ariko iyo umutima ntibararifunze usengera mu mutima ariko mwebwe ibyanyu mubarijije iki umurinda w'umubapave babaje oya ntago bararifunga 10 muri Foursquare muri Foursquare amasengo se pave sizigera muri kaburimbo kwa ntuza masengo masengo ni umuntu mwiza ariko
Gasengo ni umuntu mwiza. Ubwo kindi abantu babona ndi karume cyane kandi ntago ndi karume. Babona uri seriye kandi utari seriye? Karume. Karume. Sinzi nimba nabisobanuye neza. Ujye ugera ahantu ugasakuza nyine. Cyane aba ngaba barabizi. Urumva impamvu kuri stage ndasakuza cyane. Ntago nkunda umuntu umvugiramo. Ubwo si nkuvugiyemo? Oya wari kuza mu kanwa kanje. Bamunyuzemo. Wari kuvugiyemo. Urumva kugira ngo rero bizontumbi karume mba ndi serie. Ubundi nzi ko umuntu uri serie bigoye kumuvugiramo. Bigatuma nambara iyo sura kugira ngo abantu batamvugiramo. Yewe niyo ushatse kumvugiramo sinakubwira ngo ciceka. Kuko mubwiye ciceka undi muntu yavuga ati no mutipe byamunaniye atangiye kwireguza audience. Ahubwo mbikorera mu buryo bwa comedy nkagucicikisha nihandi usanga mbwira umuntu ati ndi wowe cyangwa ni urumogi. Biratuma umuntu aseka ariko nawe undi mucicikesheje. Niyo mpamvu mba ndi serie kuri stage. Ikindi ni ukubera ko Grison. Buriya se? Buriya nsetse sinzi ko norenza irindi jambo. Kubera ko biragoye kabisa. Ni nk'ikihe kintu kijya kikugora kugisaba kubera isoni? Ese ko musetse mani? Ndereba ukuntu ari kubibara ibintu yakibonye yagishushanyije neza yegereze mikoro ibintu byamugoye ni iki cyamugoye turi igisenyi None sijwe ni seri shiro ngero ririmbe bishize asemaga freestyle. Mwino wicara hano umukobwa mwiza buriya nyina namuhagurutse. Ahubwo ninge nari ngiye kumubona hano kugira ngo begerane. Ya myaka ni even 5. Uterure kandi. Kugira ngo begerane si byo byari kuba ari sawa babu. Iyo ninge wari kumuhagurukira kugira ngo begerane. Niko nyamwe. Ari yabasubiza ngo ikingo n'amahoro. N'ameza. Nawe iyo atari ameza se? Abari intebe. Abari intebe. Isabukuru nziza y'amavuko umushumba. Shiraho mikrofoni. Kuri twese. Abagikura ariko. Ese Peter uko nawe uracakura? Peter yabaye kijinge amarerenga ku kijinge. Igihe cyarangiye Peter. Mutwajinze gato abagikura. Ariko ntuze kuntuka nk'ikijinge ndamenye. Ikijinge ni umuntu. Ntufite gushaka. Kuko igihe cyaje gushaka cyararangiye. Wahubwo usigaje gupfa. Kandi Peter, nje ndagusezeranya ko ntitwabanye nabi. Mpe ntarigeze? Oya. Kuko iriyo cawe nzohava. Ngufashe. Iyo foto ndi kwireba nireba nkabona nti dusapi. Nahoze mbaza Muhinde ngo izo huzu wazikuye hehe? Izino huzu naziguriye muri Kenya. Oya ndavugaga ko izo wambaye. Ntiwari ukwiye kuba wambaye gutyo. Izi? Nyine uko. Ariko ntunza ngera Paul ni wavuze ngo azagerageza kwisanisha n'abantu kugira ngo abahindure. Biragoye ko wahindura aba babandi mwegeranye. Uratekereza wahuye na Bushari wambaye ka uwo muhindura wa? Bushari mwori sangira ahubwo. Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana mwari sangira. Mwori sangire. Niko nyamwe. Ufite nimero za The Ben hagati aho? Yego. Z'urukweto ariko. Zako nashaka kumubaza azakanda ye kugira ngo arire. Urumva naje mwanyagije. Nashakaga kurira wenda nuko nabuze amarira. Nakumubaza aho kanda ngo arire. Aye, urumva nashakaga kurira ariko ndabona bitari. Za The Ben sinzi ifitse ariko niba ari amarira mfite izantuza. Uyu muhungu uyu yitwa Ndera. Azarira? Ye. Azarira nawe. Ariko birabijura ndi bibamaraso. Uyu musore gutya ni Ndera. Oya. Si bivuze iki numutera makofi? Eh, umutera makofi gani mugenzi wacu ari? Era makofi ni babu. Ariko birabivuje ntibe amaraso. Eh.
araba yagiye gutembera atarahunze. Umvuga njyewe nawe yahungira si Rwamagana. Inde warize kandi. Ko bahinda aribo bigeze kubivuga niba ari abahinda baravuze gukina ifukuza rubona nitakwenda Rwamagana. Ariko kandi aguhunga kundi. Nukuruhuka ni vacances. Ariko namwe muzamukabiriza utuntu. Tukaraje muri vacances ngo yahuze. Wa mugana. Aho. Tiyahuze yagiye muri vacances. Nubwo ntazo murimo kuvuga ariko aho wo tuvuga ni gisha wa wundi w'inzobe wa araruhuka iki none sinziganye miruho yo mwize yo mwize wagaze mu Rwanda gusa nanjye none ntimwamubwiye ko kwiruhuka neza ari ugupfa we ndiwo uvuga imiruho y'isi waragiye Bugande no mu Rwanda gusa amiruho y'isi womenye isi gute waragiye ahantu habiri gusa ntega izigira ibintu byinshi Natakaye. Nyamwi, umushumba se muziranye gute? Umushumba gakera muzi muri genzi. Ubuga ni uwacu. Uwo mwanyu utagaruka umumenya ngo kuko wamubonye hamwe. Ni uwacu. Utayavuga ni ubiri kw'Imana. Noneho wibaze ko banditseho ngo weko weko. Happy birthday umushumba. Weko weko. Aya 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 urumva umeze gute mu mutima wawe urafashwe wagira ngo ni wagira ngo ni ya giko yananiwe kurira reka mugirira amaranga mutima ndishimye kubera ko urumva ibi ngibi nukuzirikana umuntu ndakeka njewe uyu mwaka ni nka mwaka celebrate isabukuru ba ni wo wa mbere niho nyine gutya keke zikaza ziza niho wa mbere kandi kicumweru cyose ziraje kwiri ariko ndishimye cyane kubera ko bya byose urumva mwadutekerejeho tuba tugomba kubatekerezaho cyane Imana ibahe umugisha mwinshi iyo myaka 20 na wagize nta dreams wagize nshyashya ngo uvuge uti ndimo ndakura reka nshaka ukuntu umwaka utahanze abangeze kuri ibi nibi uyuta cangu yuturimo boya uta uta ni kuvuga ngo kwisabukuru yawe yamavuko yindi izirahari kuko niyingiye hari byo nari narapanze kandi umwe byagiye bica ibyanze ni ibihe ibyanze ni ugusanga umukiza ubwo ni ugupfa warabyifuzaga urumva dusenga tuvuga ngo mana kene kubana nawe ako imana ntirashima ko tubisanga mu gitarashima rero umva turacaranga ariko hari byakunze okay fresh sana ubwo tunamenye no kumenyana tunamenyana abagenzi bako bagufata muhinde mushumba numuntu umeze gute umuntu banye nawe umuntu ukorana nawe wamuvuga mu yahe magambo wamuvuga mu buhe buryo nk'umuntu muzi umuntu muzi ikintu cya mbere namuvugaho muzi yo yubaha Imana akunda gusenga ikindi kintu ibintu akora nyine arabikunda kandi abiha umwanya akaba ari n'umuhanga nyine muri komedi noneho nk'umuntu tubanye agira urukundo ntabwo ari wa muntu wagira ikibazo ngo umwitabaze ace ku ruhande nyine iyo bishoboye aragufasha tu ikindi navuga kihe nago ashyira imbere amafaranga nyine uje umwambura kihangana uramwambura kihangana uje ukongera ukamwambura ako nari birye tu ni ikihe kintu uzi gishobora kuba kimurakaza byoroshye kuba kimurakaza ikintu kimurakaza byoroshye mu muntu umubeshyera cyangwa se akamuvugaho ibintu bibi adahari ubwo bisaba ko haba hari n'injajwa ariko kugira ngo kwaje kugira ngo izajye kubivuga ako nukajya ugendera ku mabwire kubi nk'aba bagabo bavuga ngo barambwiye ngo waramvuze nukajya ugendera ku mabwire ni ushaka kumushimisha wamukorera iki nshaka kumushimisha nk'umuntu muziranye mukorana namuhamagara ahantu hari umuziki
ari nabashiki bacu Sibyo Je babihagije ubundi Ya ubwo rero ntago twakishe cyane mushiki wacu hano yaje umudije na warari ahubwo bagukire mihe ndirimbo Igitsirimba wakibyinana n'abakobwa aho none ga muri Foursquare ntabama abakobwa ariko ntibabyinana buri mwabyinuka ariko gusirimba gakera aravuze ngo bashire mu gisirimba muri Foursquare haba gisirimba n'abakobwa pi mu muziki n'abakobwa na uzusirimba bashiremo ke bagishiremo urazi kwigisirimba kicavumbwe mpari cyavumbwe mpari ukunyene live Pisawe nokuri nawe ukeneye akazi uzatwi nawe kuri kuravuga nka tukagoheza akazi wa None uravuze ngo ururimi rwo rwabahesheje akazi Oya hari kimwe ukora harubwo ndumuhinzi Mucho mbaye tubiye ko kuri stage urumva hari ibintu bimuranga hakaba hari ibya ahuza mu buzima busanzwe no kuri stage wowe iyo urimo gukina nibi nihe shusho bakonamo cyane ibiki bakuzi ariko bitandukanye n'uriwe mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe ngira amahane ngira amahane kandi ntago njye ndimi aho kugira ntago ndi wa muntu uri ngo barambiye cyangwa ngo wowe pita nkore ikintu ngo ngende mvuge ngo riro ngo pita yangire gutya ndaguhamagara nti pita duturahura cyangwa nkubwirire kuri telefone nkubwiriraho nyine nkunda ko ibintu byanjye bijya ku murongo abantu benshi rero ntago babikunda especially ku mugore bakugira kurengera ikindi bakakumvisha ko ngo muri industry ngo kwiye ngo gufera umuntu nta nubwo gufera renze cyari cyo baransobanuriye umuntu buriya iyo mucoce ibintu aho bikarangirira ho mwemwe nyine nta tikurizamo nta barambiye kandi noneho niyo nk'umuntu ashobora nko kuzikambwa ngo uri rungo runaka ngo yakubuze ibinibi wari uhari yavuze ucecetse se runaka yarambiye twari turaha runaka avuga ibinibi kuri wowe ndakubaza nti wari uhari yavuze ucecetse se kuki yabaye comfortable kumvuga uhari uko nawe wamusubizaga kandi ugashyiramo umunyu na ndashaka kubaza ikinyamurenge se wakigiye ikinyamurenge iwacu ni Nyanza umunyenyanza oya ndi tuwi Nyanza ariko ntabyo ufite tuwi Nyanza twari duturanye n'abantu ni umunyenyanza urabifite pi yewe biba ku mubiri se nge nyaruka bivuga ariko aya we ni ubutunzi umuntu abafite nko mu rugo none mbonye wirihe Ariko pita barambiye ngo nibizaba ntabakobwa cyangwa abagore bazabagira hano kuko narebaga nanje nimba mbifite ariko usanze nuko nzamvomera mu rutete mbese no kurya nshaka nabyihorera ni wacu ni Nyanza twa duturanye na bakitoko rero twatuye muri area yabo bose bakitoko duturanye duturanye nabo nabitwa ba Levi ungana gutema Bagi toko. Ewe ntumbone nanutse ndakuze nuko. Ndeze. Nijya numva ibiganiro byawe byinshi ukunda kuvuga ibintu bibera muri ghetto experience wayikuye. Muri ghetto? Z'abahungu. Njewe? Sha nta hantu ndavuga ibintu bibera muri ghetto y'abahungu. Ahubwo mvuga ibibera mu ngo z'abagore n'abagabo. None warashatse? Ewe nara nago nigeje nshakwa sinzi ukuntu tuzagenza. Habe baranoheje hari habuze gatoya mare ndebe mupfu rero ndambwira nti oyaye. Ntabwo nashitse mubiwe nareze umupfurera abacu ariko arakivuga neza arakivuga neza kweri umuntu yakwigurira makarubi rero ntago experience za gato z'abahungu ntago rimba nari nigeze kwivuga ubwo nabivuzeho gato kuko iwacu ntago tuvuga turi abakobwa gusa tugira n'abahungu na ba marume na ba data wacu urumva ntago kandi bose bagiye bava mu rugo bakiri bato urumva niyo nari kujyayo nari kubibona nibihe bintu abahungu bakunda kubeshya abakobwa umuhungu wo muri ghetto uri gutereta umukobwa ibintu bakunda kubabeshya uzi biri common bwira bure bashiki bawe ba sisters bawe bakuru cyangwa batobwira uti nubyumva ibyo bintu menya ko ari ikinyomasha icyambere ni wowe wenyine
ibyo mwumva ari byo mujye mwumva ndi wowe wenyine icya kabiri Mungu nagurufunguzo aba yaraprintinze izindi mfunguzo nka 15 si wowe wenyine urufite Iyo washize utwenda twawe nk'utureso ibirato n'ibindi iyo haje undi azabibika mu mufuka w'ibishingwe ahubwo hari story umunigango yatiriye ghetto abisha umukobwa ko ariye none arangije wa mukobwa aracicika nyine aravuga ati sava none ageze nimugoro umuniga buraru bacanira itara sinzi ukuntu yasitaye kugikutariraka arangije wa mukobwa aramubwira ati rero ndashaka amazi yo gukaraba wa mutipe aramubwira ati dushiri hariye tisabune umuhungu arashaka arayibura neza neza noneho wa mukobwa aramubwira ati runaka akunda kwibika hariya ese uko ninde wasebye hagati yabo babiri umwe yari asanzwe aho nunda hasanzwe undi nawe ahasanzwe atari wiwe yaramubeshe uwo muhungu yaje kugusura iwawe ari ubwa mbere banze uburyo n'uyu munsi bamukoreye surprise oya yentabwo ari uwo mure hari ikindi kintu kiza kiba ukajana ku mukobwa kaza nko kugusura kera ukaza wagira ngo ni ubwa mbere nshitse ni ukwinjira iwawe wifi urabona ibintu zateye wifi iwawe ukikonekta kuri telefone ukavuga ngo ni ubwa mbere uje muri ghetto z'abahungu kandi yahoze avuga ngo nta experience afite ariko utwo tuntu bakunda kutwandika rata ndamwumva mushiki wanjye nta kibazo afite kabisa icya kane bajya bababeshya nurabaruta ubundi umuntu nakubwira ngo urabaruta ujye umubaza ngo bande ariko urabaruta bivuze ngo si umwe si babiri urabaruta bande urabaruta bivuze ko hari abandi benshi hakurikirangwa ni abakobwa gusa bose bahari ni mpamvu yagutoranyije abagabo ntabwo bajya batoranya kuko buriya nta n'umugabo ushaka abishaka ako kantu ko kari pasono abagabo ntibajya batoranya kandi nta n'umugabo ushaka abishaka ntago abagabo bajya batoranya kandi nta n'umugabo ushaka abishaka urumva abagore turi abamanipulatrice cyane kuri poe yuko umugabo watinze gushaka yitwa umuntu udashobotse cyangwa iki ariko bene uwo mugabo adashaka ko bamanipira abatara abazifatira icyemezo agifatiwe ariko yarabanje kugerageza ariko abagore n'abamanipulatrice cyane cyane ko abagore ubundi nta rukundo bagira no muri bibiri umugore ntakwiye gukunda rero hari abagabo babwirwa ko bakunzwe akumva nibyo agashaka kandi buri urukundo nta usibye kuba rusanzwe nta kintu na kimwe rumara ubundi mu gushakana ni nayo mpamvu bibona bagereyo bagashwara nose Filipita kuvuga ko arimo kuvuga ibintu bikomeye Imana ubwayo yarashatse aho umwana wayo yigeze ashaka turekane nabo Satani hari umugore uzagire Ikiza nuko nta mikoro ufite. Oya, nagaruka kumurengera. Abagore turaba manipulatrice cyane ku buryo umugore kandi abagabo buriya bagira impuhwe bagira sides impuhwe byatari. Umugabo akagushaka atari uko yagukunze kandi ubundi abagabo nibo bakunda. Akagushaka atari uko yagukunze ahubwo kubera kumumanipira wamuteye impuhwe nyine arazikoresha hanyuma nyuma y'impuhwe uri kumurekera amaho ibindi bintu. Ni ukuvuga ngo wowe se ubwira abantu ko wasaba iki cyangwa wowe uzareba iki n'ujya gushaka ntacyo kureba ngewe ko bavuga ko wavuze ko nta rukundo ruba rukenewe mu kubaka urugo uzareba iki urukundo rero ruba ku gice kimwe ku ruhande rumwe nta mugore ukunda ubundi nimba uri umugore ukaba ujya wumva ukunze umuntu uri umutinganyi kandi wakunze umugabo muri bibiliya iyo bari gusezeranya abantu njya njya mu makwe mu makwe
baravuga ngo mugabo kunda umugore wawe nawe mugore ubaho umugabo wawe impamvu abagore benshi usanga dufite ikibazo cyo kugira iyo ukunze umuntu urafuha ubundi gufuha ni kote y'abagabo si kote y'abagore iyo ukunze umuntu urafuha kandi gufuha ni umurimo wagenewe umugabo iyo ufushye rero wibagirwa kuganduka tayari bigapfa nibyo aba bagica kurumva ukuntu avuga teke bibiri bwawe yaravuze ngo nutegwa na satani uzahagarara urwane satani satani buhanganye n'Imana ariko nutegwa n'umugore uzokizwe n'amaguru niko izivuga nuko umugore arenza satani gona satani siwo wabyaye satani umugore dango ni wabyaye satani bagica yabyaye na Yesu tekereza umuntu wabyaye abantu babiri bahanganye umuntu wabyaye Kayini na Abeli aricana kandi n'umwe umugore nta mikino ziko bikazi bya bintu biri serious umugore nta mikino ubwo sinzashaka umugore unkunda ndacyarimo gushaka umugore unyanga oya uzashaka umugore uzashaka umugore ukubaha wo mukunde yewe mukunde umugore ukunda i emotion emotion zituma niyo umuntu atashye wari ukwiye kumugandukira ngo umuhe ibiryo umugabo wawe yakoze amakosa emosiyo zituma ataha mutukana ayataha ukamutuka ibyo bintu rero si wowe ne emosiyo ariko umuntu wubaha arataha ukamuha ibiryo yamara kurya ukamaze ati gye undati ubundi biriya bintu byavuye munarekeraho gushaka abantu mutubaha ntakubaha ubundi umuntu tubaha umuntu ukubwira ngo ntutaheze saka kumbwira ngo urabimbwira nkande uwo ntubakwiye kumushaka kandi biri hanze ariko nimba pituma amagara ukambwira nyamwe uri naza vuga ndahana ta wowe nzi tuzabana kuko ndakuba si ugutinya ni ukuba buse habuze umuntu wubaha kutarashaka yewe ndashaka mutegereje mbanza ari wowe nzajengura Yesu ntazosubira kumusaraba kabiri ari bintu bidokunda Yesu ntiyo subira kumusaraba kabiri. Nabangiye kubambwa. Ubukwe bwa Filipita. Babikunze. Mundi narakubwiye ngo usigaje ikirori kimwe. Sinzi nimba ari ugupfa nimba ari ugira gute. Ahubwo ifa yawe bazona gushingire bijame bijana rimwe rike. Pita nakuze mu. Ushumba haryo uragira ikihene cyangwa iki? Abantu. Uyu mucuruva ko numva nyifuriza na urage ngo nzapfe na ubukwe bwanjye buri kuba ngaha. Oya ntabwo kujinguka gabisa ubukwe yo nabombora. Nuko ubombora bikunanire wowe. Arabibonye se. Ko nabyumva. Nko kujinguka nyawe nko kunkubita n'iki mu mata mu ijigo. Arimo kudrugumira. Ewa. Reka tugushimire cyane rero nyamwe tuzongera tuganire ukomeze uduhu ubwo bwenge abakobwa tutajya twumva. Uhura n'abandi gabo muhurira mu kabari. Dushimire cyane na Muhinde mbere yuko wenda dusoza mu watubwira show kwa kane itandukanye n'izindi show zizaba n'icyo wararikira abantu kuri Jeans Comedy Thursday. Ikintu nabararikira cyambere hari abakomediye benshi beza kandi bakunda. Numva dufite Rusine ni headliner akaba umushumba na Muhinde na Rumi kandi na Musa ni benshi noneho tukaba dufite na The Trainer muri Meet Me Tonight. Ikintu navuga ni uko bizaba ari byiza kurusha iby'ubushize. Urumva yo niba waraje ubushize uzaze kugira ngo noneho ibyo wacikanwe tukuve miden. Ikindi invitation yawe nayigaruye nuko muranyizana si wamugani pita uzabona nigwa gushaka nigwa no kwitaba ibirori by'abandi bantu ariko njyewe ndaza nuko mutabimenye umuntu wese waje murabimenye tuba tubizi cyane gute se nti dufite amaso none rero abafana bose bari muri show ni ukuvuga ngo uhageze meeting ya famiye oya ni ukuvuga ngo abafana ba Jenz ni famiye n'aba Jenz ubwabo bo rero muranyirengagiza kandi oya wereka nkubwiye wumva ko warenze kuba umujenzi oya uracari muto Peter uracari muto byakunda none abantu mbona mo hariya bose n'abajenzi yabe uta uzababona tugushimire cyane nawe rero keke yawe itwa re ntuyisigenga cyangwa
kubera ya show Muhinda yavuze ntago ugiye urya makeke. Urasetsa. Turava tuyikase. Eh, ingiyikase. Nokuva tuyikase. Ndabashimiye cyane, reka ubwo tubifurize kuzagira show nziza kuri wa Carnegie's Comedy Show, abantu mukunda guseka iseka rusange ibera muri Camp Kigali no kuri wa kane rero rirahari muzitabire. Dufite undi mutumirwa mbere yuko dusoza ikiganiro cy'uyu munsi, DJ Mo. Mutwakirire, turakomeza na The Choice Live mu kanya gatoya cyane. Stay tuned. The Choice Live.